Tubahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Tugiye kurebera hamwe imico y'abantu bitewe n'ukwezi bavutsemo. Kuki hari abantu bahorana icyizere no kuyobora abandi mu gihe abandi bakunda gutuza no kwita ku bandi? Niki gituma bamwe baba intwari, abandi bagakunda ubugeni, abandi bakagira umutima woroshye cyane ku buryo butangaje kuri buri wese? Ese koko igihe wavukiye, ukwezi waje ku isi gishobora kugira icyo kivuga ku mico yawe, ku marangamutima yawe ndetse n'uburyo usabana n'abandi? Ibyo byose nibyo tugiye kuganiraho muri kino kiganiro cy'uyu munsi. Hari abahanga bavuga ko imico y'umuntu ifitanye isano n'ukwezi yavutsemo, nubwo atari ihame rya siyanse. Imico y'abantu benshi igaragaza ko buri kwezi kuzana ibintu byihariye. Bamwe baba abayobozi karemano, abandi bakaba abahanzi, abandi bakaba bafite umutima w'impuhwe cyangwa se abaharanira intsinzi mu buzima. Iyi ni inkuru ishimishije kuko ntawe wigeze avukira ubusa. Buri wese afite umwihariko, impano ndetse n'intege ashobora gukoresha kugira ngo yubake ubuzima bwiza. Muri kino kiganiro tugiye kurebera hamwe imico ya buri muntu bitewe n'ukwezi yavutsemo. Turebe imbaraga zabo, intege nke zabo ndetse n'icyo bashobora kwigira kuri ibyo kugira ngo bategure ejo hazaza habo heza. Ntutaruke kino kiganiro kuko ushobora gusanga ibisobanuro by'ukwezi wavukiyemo bihuye neza n'ubuzima bwawe ubayemo uyu munsi. Ariko si ibyo gusa, uzanasobanukirwa imico y'inshuti zawe, abo mu muryango wawe ndetse n'abakunzi bawe. Tekereza uri kumva kino kiganiro hanyuma ukibuka umuntu wo mu muryango wawe cyangwa se inshuti yawe, ugasanga ibyo tuvuga ku kwezi kwe bihura neza n'imico ye. Biratangaje. Icyo nkwizeza ni kimwe: nyuma kino kiganiro ntuzongera kureba abantu mu buryo bumwe. Uzarushaho kumenya uko abantu batandukanye ukurikije ukwezi bagiye bavukamo. Ese wigeze wibaza impamvu hari abantu bavuka ari abayobozi karemano mu gihe abandi bavuka bafite umutima w'urukundo gusa? Ese uko ukwezi wavukiyemo ushobora kwerekana imico yawe, intege nke zawe n'uko uzabaho mu buzima? Niba ushaka kumenya ibanga ry'imico yawe bitewe n'ukwezi wavukiyemo, banaruke muri kino kiganiro. Reba ko wakoze subscribe kuri channel yacu. Reka dutangire tureba abantu bavutse mu kwezi kwa mbere. Abantu bavutse mu kwezi kwa mbere, Mutarama cyangwa se January. Ibijyanye n'imico, abantu bavutse muri kuno kwezi kwa mbere muri Mutarama bakunze kuba abayobozi. Ni abantu bita ku bintu, bashaka kuba batera imbere kandi bafite intego zihamye mu buzima. Bakunze kuba ari abanyabwenge, bategura ibintu byabo neza kandi bazi kwihangana. Intege nke zabo, akenshi bashobora kuba abanyagitugu mu myanzuro cyangwa kwikunda cyane. Bafite imbaraga zo kwihangana, ariko rimwe na rimwe bikabaviramo guhora barimo guhatiriza. Umuntu wavutse mu kwezi kwa mbere cyangwa se muri Mutarama ashobora kuba umuyobozi w'ikigo runaka, ashobora kuba umunyapolitike cyangwa umuntu wari ufite intego yo kuzamura urwego rwe mu muryango. Naho umuntu wavutse mu kwezi kwa Gashyantare cyangwa se mu kwezi kwa kabiri, ni abantu b'imico myiza cyane, bafite umutima woroshye kandi bakunda gufasha. Bakunda ibitekerezo bishya kandi ni abantu b'imibereho yoroshye. Intege nke zabo rimwe na rimwe bashobora kugaragara nk'abantu badakomeye mu myanzuro yabo. Bagira amarangamutima menshi, rimwe na rimwe bakaba abanyabwoba mu gufata imyanzuro ikomeye. Ikindi, abakunze guharanira amahoro akenshi bakunda kuvuka muri kuno kwezi kwa kabiri. None reka dukomeze turebe ukwezi kwa gatatu, Werurwe. Abantu bavuka muri kuno kwezi kwa gatatu baba bafite umutima w'impuhwe, bagira imbabazi kandi bakunda gufasha abandi. Barangwa no kugira impano mu bugeni, mu muziki no mu bwanditsi. Intege nke zabo, rimwe na rimwe bashobora guhora mu nzozi, ntibakunde gufata ibyemezo byihuse. Akenshi barangwa n'ubwoba bwo kubura icyizere. Abo bakunda kubaho mu buzima. Umuntu avutse mu kwezi kwa gatatu ashobora kuba umwanditsi, umunyabugeni, umuyobozi w'itorero cyangwa se umunyabuntu. None reka turebe ukwezi kwa kane, Mata. Abantu bavuka mu kwezi kwa kane barangwa n'imbaraga n'ubushake bwo kwigaragaza. Ni abanyamashyushyu kandi bakunda kuba ku isonga mu bikorwa byose. Intege nke zabo, rimwe na rimwe bihutira gufata ibyemezo batabanje gutekereza kandi bashobora no kurakara byoroshye. Bakunda kuba abarwanyi, abakinnyi b'imikino ikomeye, abayobozi b'imiryango ndetse n'abanyabirori. Bakunze kuvuka muri kuno kwezi kwa kane. None reka dukomeze tureba ukwezi kwa gatanu, Gicurasi. Abantu bavuka mu kwezi kwa gatanu cyangwa se muri Gicurasi ni abantu bazi kwihangana.
bafite indangagaciro zihamye kandi bakunda ibidukikije. Ni abanyabidukikije, bakunda ibintu byiza no kubaho mu mahoro. Intege zabo zanone bavuga mu kwezi kwa gatanu, rimwe na rimwe baba indashyikirwa. Ni abantu bakunda kwizirika ku bintu, ntibakunda kurekura ibintu bari gukora batarabisoza. Ni abantu badakunda guhindura ibyo biyemeje. Ni ukuvuga ngo iyo biyemeje ikintu bagomba kukiva ari uko bagisoje. Abantu bavutse mu kwezi kwa Gicurasi bakunda kuba abahinzi, abacuruzi ndetse nabo bakaba abanyabidukikije, bazi kurengera ibidukikije cyane. Reka turebe abavutse mu kwezi kwa gatandatu, Kamena. Abantu bavutse mu kwezi kwa gatandatu bakunda gusabana, bafite impano yo kuganira neza, ni abanyabwenge, bagira amarangamutima yoroheje kandi bafasha abandi kumva ko bakunzwe. Rimwe na rimwe bakunda guhindagurika cyane mu byemezo no mu marangamutima, bigatuma badakunda kwizerwa cyane. Abanditsi, abanyamakuru n'abavugabutumwa benshi bavuka muri kuno kwezi kwa Kamena, ukwezi kwa gatandatu. None reka dukomeze tureba mu kwezi kwa karindwi cyangwa se Nyakanga. Abantu bavuka mu kwezi kwa karindwi barangwa no gukunda urugo, umuryango, ni abanyempuhwe kandi bakunda gufasha inshuti n'abavandimwe babo. Intege zabo, bakunda guhisha amarangamutima yabo, rimwe na rimwe bakagira isoni zikababuza gutera imbere. Aho bakunda kuba mu buzima, bakunda kuba abarimu beza, ababyeyi bita ku bana n'abayobozi b'imiryango myiza igiye itandukanye ifasha abantu. Bakunze kuboneka mu kwezi kwa karindwi. Ariko Nyakanga, reka turebe abavuka mu kwezi kwa munani, Kanama. Abantu bavuka mu kwezi kwa munani ni abanyabwenge. Abantu bavuka mu kwezi kwa munani bakunze kuba abanyabigwi, bafite icyizere cyinshi kandi bakunda kuyobora abandi. Ni abantu bagira imbaraga zo gutsinda mu rugendo rw'ubuzima. Intege zabo, bashobora kugaragara nk'abishongora cyangwa abakunda kugaragara cyane. Abo bakunda kuba mu buzima bakunda kuba abanyapolitike, abakinnyi, abayobozi b'ibigo bikomeye, bakunze kuboneka muri kuno kwezi kwa munani. Ariko Kanama, reka turebe abavuka mu kwezi kwa cyenda, ariko Nzeri. Abantu bavuka mu kwezi kwa cyenda ni abantu bakunda kurangwa no gutegura ibintu byabo neza, bakunda isuku n'ibintu biri ku murongo. Bakunze kuba abantu bitonda cyane kandi bashaka ibisubizo bihamye ku bibazo. Intege zabo, akenshi basaba byinshi ku bandi kandi bashobora guhora bitotomba. Abo bakunda kuba mu buzima bakunda kuba abashakashatsi, abashinjacyaha, abarimu b'abahanga mu mibare, bakunze kuboneka muri kuno kwezi kwa Nzeri, ukwezi kwa cyenda. Reka turebe abavuka mu kwezi kwa cumi, Ukwakira. Abantu bavuka mu kwezi kwa cumi ni abantu bakunda amahoro, bafite impano yo gukundwa no kumvikana n'abandi, barangwa no gukunda kandi bakugira n'uburanga bwiza. Intege zabo, bashobora kugira ikibazo cyo kudafata icyemezo vuba kuko bashaka guhuza buri wese. Aho bakunda kuba mu buzima, bakunda kuba abanyamategeko, abahuza, abacuruzi n'abahanzi bakunda kuboneka muri kuno kwezi k'Ukwakira, ukwezi kwa cumi. Reka turebe abavuka mu kwezi kwa cumi na kumwe, Ugushyingo. Abantu bakunda kuvuka mu kwezi kwa cumi na kumwe, Ugushyingo, ni abantu bafite imbaraga zidasanzwe, bashikamye kandi bazi gutegura neza ejo hazaza. Ni abanyabwenge kandi bazi gucunga amabanga yabo. Intege zabo, akenshi bagira umujinya wihishe, bakaba banagira ishyari. Abo bakunda kuba mu buzima bakunda kuba abashinzwe umutekano, abanyapolitike n'abashoramari bakomeye, bakunze kuboneka muri kuno kwezi kwa cumi na kumwe, Ugushyingo. Reka turebe abantu bavuka mu kwezi kwa cumi n'abiri, ariko ukwezi kwa nyuma. Abantu bavuka mu kwezi kwa cumi n'abiri, Ukuboza. Ni abantu bishimye, bakunda gusabana no gusetsa, bafite intego yo gukora ibintu bikomeye kandi bagira icyizere cy'ejo hazaza. Intege zabo, rimwe na rimwe barihuta cyane mu bikorwa, bigatuma tuzuza neza ibyo biyemeje. Aho bakunda kuba mu buzima, bakunda kuba abanyamideli, abahanzi, abakinnyi n'abanyamuryango mpuzamahanga benshi bakunze kuboneka muri uku kwezi k'Ukuboza. Reka nizere ko buri wese yamaze kubona imico bitewe n'ukwezi yavutsemo, cyangwa se inshuti zawe cyangwa abavandimwe bawe bamaze kubona imico yabo bitewe n'ukwezi bavutsemo. Reka nshimire buri wese twabanye muri kino kiganiro. Niba hari ikindi wifuza ko twazaganiraho, ucyandike hasi muri comment. Naho utaha mu biganiro byacu bitaha. Amahoro y'Imana akoze kuba namwe. Murakoze. Mugire umunsi mwiza.